mbega gasuzuguro kana gafite imyaka 17 ndababaye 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 umusaza kaja kumwana na sirasiko tubone ne rafite mburugo ewe ari baba aranenze kunywa inzoga nzanwa nyinshi wanwe sinabivuze ni inshuti ya Silas kuri tera abantu bajya kuba babarere babara cyane genda savuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane abantu badukurikira bari mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Mwese ndabasuhuje cyane n'urugendo online TV tujya hirya no hino tukabashakira breaking news cyangwa se amakuru abagezwe. Ndi kumwe na Chobi kuri kamera zacu nyirango ni inkuru itugezeho. None hariko ntago turi bubure kuyivuga turi kumwe nabo navuga ngo nabari muri domaine nuwo iyo nkuru ivugaho Sirasi umuhanzi mwakunze cyangwa se mukunda mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza ubu yatawe muri yombi akekwaho cyangwa se akurikiranyweho gusambanya umwana utujije imyaka y'ubukure ndetse akanamuterida. Hari byinshi cyane twateguye muri inkuru turi buze kuganira ariko ni byiza ko tuyatuganira burya turi kumwe hano hari abahanzi bagenzi be ibyo ari byo byose nubwo bimeze gutyo hari tuba tugomba kunenga tugashima tukanasaba Imana ikorohereza uwo muntu kuko ibi tuba tugiye gukora haba harimo abari buze kubikurikira ariko bakanahakura amasomo tukavuga ati nubwo umuntu aba ari umustari abaririmba abantu bamukunda ariko yanyuze mu murongo utemewe ubuyobozi bwacu bwiza buramugarura aracyari gukekwaho ntago turi kuvuga ngo nibyo ijana ku ijana kuko umuntu agikekwaho ashaka kuba umwehere cyangwa se cyaha kikamuhama. Karabo k'Imana muramuzi n'umuhanzi wagiye umenyekana mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza nubwo muri no minsi atari guhabana imizigo ariko reka twizere ko ubu ibintu bimeze neza. Noeli byukura bagirane nawe umuhanzi umeze neza cyane n'umuhanzi ufite indirimbo mukanyishwa turi kumva indirimbo yenze zigiye gusohoka hano ntizahita ikora ibintu by'ibitendo hano mu murwa abo nibo tugiye kuganira n'umuhanzi mugenzi wanyu Noeli umeze neza. Ndashimira Imana ndakomeye. Urashimira Imana urakomeye. Nsuhuje n'abakunzi b'urugendo bose mu izina rya Yesu. Yego karabo k'Imana nawe umeze neza. Ndaho nange ndatengamaye ndashimira Imana. Urugendo abantu b'urugendo online TV mwese ndabasuhuje tumaze igihe tutakorana ibiganiro. Yego. Ariko ubu nagarutse. Nagarutse kandi tuje neza. Yagarutse aje neza cyane kandi reka tubwire abantu ngo iyo umuntu yagize ibyago yagize ibibazo nk'ibyo byose nubwo bari gukurikiranwa ariko ntago habakuye ku mutima uwo muntu yanaduhaye ibyishimo tujye tunamusura ubu ngubu nk'ubu turi kunenga ko ibyakozwe atari byiza nibyo tugiye gukora ariko nanone ntago bikuyeho ko abantu baririmbanye abamukunze mu ndirimbo ze ntabwo ari mu maboko ataraye ngira ngo ni byinshi tujye kuganira karabo hari amakuru afite ibyo sezekeri nawe nk'umuhanzi mugenzi wawe hari ibintu nyine bitagushimishije muri iyo nkuru nibyo tugiye kuganiraho turaza no guhamagara ndavuga Noheri gusa icyo mvuga nge mbabarira uduha umwanya twimata turi kuko nujya kutubaza ibintu byinshi nimba utwemera nk'abantu babasesenguze bareke waduhaye umwanya twimata abantu ngiye kubasigira cano wicara hariya nawe wumve icara hariya wumve tera gatebe hariya wumve tera gatebe ya nge cyo nabwira abantu ikiganiro ubwo kirayoborwa na profete icyo nabwira abantu bagomba kumenya abantu bo muri gospel abantu bihaye imana cyangwa se biyeguriye imana ntabwo turabasha kugeraho satani atabasha kurasa umwambi ahantu hose satani yaharasa umwambi mu bashumba yaharasa umwambi mu bahanuzi yaharasa umwambi mu bapoteri yaharasa umwambi ahantu hose mu badiakoni mu baprotokole n'ahantu satani atabasha kugera gute kurasa umwambi uyu munsi wa none rero mu bituzanye hano niho ngo tuvuge ngo ese ni iki kiri gutuma umurimo w'Imana utukwa ni iki kiri gutuma umurimo w'Imana ugawa njye namaze kubona ari ibintu bibiri patire byamaze gutuma umurimo w'Imana utukwa ndetse ukagoye ukagawa icya mbere abantu mbona bazira kutanyurwa nuko Imana yabaremye kabiri bakanyurwa kutanyurwa nibyo Imana yabahaye ndibaza nimba Imana iguhaye umudamu ikaguha umufasha ugasaba ugakwa ugashingirwa itorero ikaguhesha umugisha
igihugu kikaguhesha umugisha ni gute utanyurwa n'uwo Imana yaguhaye ukajya guheheta hirya no hino icyo ni ikibazo gikomeye reka tugire gutya twanzike tubwire abantu ngo ni breaking news yego cyo twaza kubwira abantu nuko aka kanya turiteretse kuri kamera ni wo bita Chobi ubwo rero icyo tugiye kubwira nuko aka kanya uwo muzi ku izina rya Yesu ni ku murongo amazina ye bwite ni witwanza bahayo Silas akakanya urwego rw'ubugenza cyaha cyangwa se Rwanda Investigation Bureau rwamutaye muri yombi arakurikiranwaho icyaha cyo gufata umwana guterinda umwana utaruzuza imyaka y'ubukure uyu munsi rero wakwibaza ngo Silas waririmbye indirimbo zihembura abantu imitima Silas wagiraga indirimbo zifite ubutumwa ariko nanone nkongera nkagaruka kuri zina ndirimbo yaririmbaga majije kumenya neza ko abahanzi benshi cyane cyane muri gospel ibintu baririmba byinshi bacyurirana nuko benshi namenye ko benshi bagira udufuti yego udufuti ukiraho hantu wampfura we nk'amagambo menshi abantu baririmba bacyurirana ndetse ukareba n'injyana baririmba n'injyana zo mutubari wazitandukanya na ndururu wazitandukanya na za ndirimbo za ba Majid Black cyane ariko ugasanga mu magambo bari buganiremo ntabwo baburamo amagambo ajomba abantu kubera iki y'ubwimundo mu munyabyaha wena kwako yihisha mu mwambaro w'ubukristo akanga kuza ngavuga ati muri umwa reka ntuko umuntu musubize ahubwo akamutuka hereye ngo yarakibiranduye ngo nibizahama ngo imigambi yabo nizasohora bagaca muri iyo shusho kugira ngo bangize ngizongere bakura amenyo ngizongera ngibakura amenyo ngizabishinikura ngizabitikura ngizabijombagura ukibaza aba bantu ibintu baririmba ntabaga ari ibintu byururutse imitima noneho babarira undebere uyu muhanzi w'icyamamare kizigenza uririmba ibihumbi n'ibihumbi bigahurura agire gutya noneho umurebe ari hejuru y'akana yimatatura azamuka manuka ku kana gafite imyaka 17 ese bakoze ibimana nk'umuntu wavuze ubutumwa abwira abantu kugira neza ku Imana ubundi ubwo butumwa yavugaga we kuki atabanje ngabwibwirize kuki atabanje ngo ibyo byashaka gusansibiriza abantu abanze nawe kugiti cye abyumve abishungure abyumve abinyunyuzi umva nkubwire patri yego imatature imana ishobora kukurwaza yego ariko inakurwaye ako uyu Silas tuvuga yaririmbye ahagarara imbere y'abantu bamutereka ameza avuga ibintu byinshi avuga ko kuberanwaga inzoga ako ka avuga ko yakundaga abagore ako ka avuga ko abavuga bivuga ko yakundaga guca amafaranga mu bitaramo agahemuka najeyo njye ntabwo ndi bumuhereze impamvu ni iyi y'ibintu byamaze kugira hanze imana yakorosoye imana yakorosoye abantu barakumenya akabayicwende ni koga abantu bishe muri gospel music muzababona bamwe baririmba bihakurimba nk'abanyamurenge abandi bihaguhirimba ngibisimba abandi bihakurimba ngo barabyire ngo baradiha imidiho ariko bafite mwami mwami yo kururimi gusa mu mutima itarimo indani we ni ukuvanga ikintu gihari koko umuntu w'umugabo ubyaye 3-4-5 akurira kana gatoya abyaye tata we imana ibabajwe n'abantu bari kwitira izina ryayo ngo bareke bavuge kuko nagari wabibatumye iyi ndirimbo rwose ndumva se ngo bavuga kutabyara nubwo ari ibyo ni wabatumye kubivuga bavuga kuri umusambanyi nubwo ari ibyo ni wabatumye kubivuga harya Silas ubundi ajya kwamamara ninde mu nyamakuru amwamamaje cyane ninde muntu ukora kuri cyane wamwamamaje reka nkubwire umuntu ko nawe ndahita mucishamo ijisho oya ngiye mbona numiwe hari umuntu wagiye amuzamura kandi uwo muntu byavuzwe ko ngo yarazi utubanga twe araduhishira uwo muntu wamuzi ariko wamfura we wakwanze tukamumatatu rukamuvuga ntari kumwe mukurura neza ariko ngo ni bukingo nimba ari burezi nimba ari buki presiresi wuyu uriya muntu si ugira ngo we ni sakasa mutwe wa muntu we ndetse si we yazamutse kuko ariho yaciye bwa mbere none si uriya mwana wa Silas ajya gupfa ufite ubumuga ntabwo uriya munyamakuru akomeza kumwegeserera amubwira ngo umwana ngo nagume mu rugo kwa Silas nyina mushaka wa mwana yarapfuye wari ubizi ko wa mwana yapfuye wa mwana wa Silas yarapfuye reka twihanganishe Silas n'umuryango we ariko tunavugana ubu tuvugana none ahangaha amakuru yize wahari nuko Silas nzahaba hayo umuririmba ngo akabandoke n'isi ugataha kibona ubu tuvugana ari mu mamoka taraye turashimira inzego zacu ko zikomeze gukurikirana amabandi ari kwihisha muri gospel ariko noneho leta amabandi yamereye nabi nuko n'amabandi pasteur nabo njembe bise nejo bundi ngo baragize gucya bamutakuwa kajwiga urugero ntuzenya uriya ndi pasteur ndira wiye wagize gutya ngo agafata umuntu amafoto y'ubwambure
ngo musengere yambaye ubusa akora ku muhumetso hanose oya aba pasteli nibare bango dore ndaza vuba nzanye ingororano zo kugororera buri muntu ibikwiri byakoze umunyabyaha giye kugororerwa ibyaha bye twibuke neza ko hari umuntu w'umutinganyi waruzwe kuri imihanda nge ntabwo njya mpeza witwa nde bamwita ngo ni Kayusi Kayusi uyu nawe ubutuvugana yamaze kubona abantu bari kujya muri gereza urumva neza yakijijwe yakijijwe eyo amena haleluya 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 sugukizwa ahubwo ari mu pepe Patrick Patrick wamubonye ariko none no muririmba ngo harya ngo ngo mwana wanje nubona gutinzwe kuvugirizwa imundo Uzibuka kare nge murengezi. Ese ni wayiririmbe? Ah yewe afite umwuka wera namwumvisha. Ni wa muze ariko izirambaraga afite nawe ndazicenga. Kinga neza. Urabanza tumenye. Imbaraga zavanye Kayusi mu butinganyi. Zikamuvana mu butinganyi. Zikamuvana mu bintu by'ubutinganyi. Zikamuzana ku mana izo mbaraga. Wena nakano kwa gacya ariko ni kuri barakore. Ba Kristo bakoze ibimana. Bahanuzi bashumba bahanzi. Bavuga butumwa. Uwera nagume yere, uwandi yagume yandure. Birababashe. Kandi profete Noheli hari ibintu nigeze ncamo nsaba Imana imbabazi nsaba abanyarwanda imbabazi umuntu acijijwe ni kugendera mu murongo muzima ntago nyivuga ibintu by'ibihwehwe bidahaye Imana icyubahiro byabihwehwe umuntu mu murongo muzima nubaha Imana nkubaha abantu ni gute abantu badakizwa ariko buriya Silasi Silasi nkurikije amafuti yagiye akora buri byakoze ni byinshi bamaze nkubwiye nkurikije ibintu Silasi yagiye akora ni ibintu bagiye bavuga Silasi bamuzenye bakabanza ukamujyana iwawa Silasi ashobora kuba nk'urumogi Silasi rwose murangira mubanze uri serious mubanze mudupimishije Silasi kuko abidega yagiye akora ashobora kuba nk'urumogi urumogi kuko ufata ku mavuta ntiwumvishe ngo rwari rugeze muri inani muri 280 fata rwose uyu ni babaza tugakora buretse tubanze dukore dukore njye ikintu ngiye kuvuga cyo ni kimwe umuntu witwa Silasi ibya Yesu ni ku murongo abere inangarugero abandi bahanuzi abere inangarugero abahanzi Abari nangarugero abanyamakuru aho ndashimira leta y'igihugu cy'u Rwanda ko hano waba uri umustari waba uri icyamamare ugakosa baragukosora bakakunyuza akanyafu bakakwigisha uburyo cy'ugomba kugira gute kubana n'abantu mu mahoro cyane birababaje mbanze nihanganishe mama w'uyu mwana bavuga ko Silasi yafashe ku ngufu akamutera inda Imaze nawe kuvata umwana ukamubyara ukamutwita amezi 9 ukamugendana mu nda wigenze seranga umwana atavamo umwana ukamwishyurira amashuri agahura n'umuntu w'umugabo bizaye bagabo mwirinde ko bashuga dadi bagabo mwirinde gushuka abana ariko abantu mufashe mwibaza muti profete Noheli na karabo k'Imana uyu muntu witwa Silasi azize iki nge mu bintu naketse nakekaga kwenda n'urumugi ariko none mfite yandi makuru y'indani Silasi buriya ngo yakundaga kwihengekana yanzoga yitwa ibuye icyuma se ibuye ni inzoga y'igihe kumira nk'icyuma ariko se konzi ko ari inzoga y'abakara ayinywa ngakagenda gahonda umutwe ku gikuta ntabashe n'ukuri ku Imana wenywaga inzoga yitwa ibuye banza iyo yanywe cyo hari abatozi b'Imana nzi hari abashumba benshi nzi urikumva neza hari abavuga butumwa benshi inzi hari abaririmbyi inzi bakorera Imana bihishahisha reka akaba mu rusengero uyu munsi nimugaruka musanga mu kabari narabivuze profete Noheli njyewe reka mbabwize ukuri aho kugira ngo nsoberanye nzabwize Imana ukuri bwize abanyarwanda ukuri ni gute umuntu avuga ngo aririmba gospel music aririmba indirimbo zururutsa imitima aririmba indirimbo zibohora abantu mu kanya akajya mu majipo reka twimukane n'abantu buretse gatoya buretse gatoya gusambana no kubwiriza bihurira he reka twimukane n'abantu guhanura no gusambana bihurira he guhanura no kunywa inzoga bihurira he mwameshe kamwe bahanuzi bakoze b'Imana iby'Imana itarakora iminsi igiye kubirangiza yego ndaje ngo mbabwire ngo Imana na leta bafatanyije bagiye kubanza bakosora ibi bintu byaje mu nsengero ibintu byaje kuri social media byaje mu mihanda umwana w'imyaka 15 17 sha wa mugabo ubwo wari urimo ukora iki sha koko wewe winyeganyeza wirega gasuzuguro bana gafite imyaka 17 ndababaye kandi nabaguse n'abandi bahanzi tuzi nuko ari Imana ihishuye hari n'abandi bahanzi tuzi yego barangiza ngo profete Noheli ngo niwe munyabyaha njewe ibyaha byanjye narabizemeye mbisabira Imana imbabazi ubu hasigaye ni mu murongo muzima wo kubwiriza ubutumwa bwiza wo gukosora abantu nkabo
umwana w'imyaka 15 nawe nubwo wihanye warihanye nayo ndanabikunda nabibonye ariko buriya nawe nguru umwe mu bantu bahoze bakunda igitsina kuri rwa rwego ndenga kamere nge se ko banshinzaga abagore banshinzaga abantu oya ngo ayewe bagushinzaga abagore aho bagushinzaga abagore banini no kugira ngo tubwire abantu ngo nukuri pe oya hari n'iyi kibura buratse party ubanze wumve umuntu natagira inganga indangagaciro za Gikristo ngaburi indangagaciro z'ubumuntu aburi indangagaciro z'ubunyarwanda abure n'umuco koko none se nyine kuburyo umuntu agera hafata umwana w'imyaka 17 ibintu birababaje kandi si tumuteye amabuye pe ariko itegeko nyine rirushibuye kuremera ariko ni ibitegeko ryacu ryo mu Rwanda riva ko na mwana ukwiye guhohoterwa nta muntu mukuru ugomba gufata umwana imyaka 17 umuntu uri munsi y'imyaka 18 kuba mu kabari ni icyaha umuntu imyaka 18 kuba mu buraya ni icyaha ugomba gufata umuntu imyaka bya 22 kuzamba kuko nemere gushaka Profete Noheli nyemerera duhamagare pasi uri kuri teri wa breakinze inkuru ya mbere ari no kuri teri naka kanya tubanze dutohoza makuru nanone tumwibarize nk'umuntu wagiye kuri tere ndumva telefone arimo arivugiraho ariko mu gihe tukimurindiriye ndumva twahamagara umugore wa Silas twahamagara umugore wa Silas numvise binavuga ko ubu ngubu umugore wa Silas ashaka ko yafasha abana ngo yanagiye yafasha abana ngo yagiye ngo yatwaye abana ngo yigendeye urumva ageza akababaro nyine urumva yageza akababaro k'ibyo bintu byose byabaye ariko bakristo niba mukijwe nimukizwe ni ukuri kw'Imana kuko bibiri avuga ngo hahirwa bafite mu mitima yabo inzira zitunganye zigana Siyoni abo ngo iyo bageze mu gikombe cyitwa baka bahindura ahantu h'amasoko ariko usanga barakora kugira ngo bahahindure bakira bahindura muri iyi minsi cyane igikombe kiri kubahindura iki okudanga ikibi mu gihindura icyiza ikibi kiri kubahindura ikibazo ni ikibazo ni ikibazo kandi kindi kintu ngira ngo mbwire abahanzi badukurikiye cyangwa se nabandi bakozi b'Imana abahanzi ni mukizwa ni mureke duse nibyo tuvuga duse nibyo tuvuga ikindi mureke indirimbo z'inyuro zo gucyurira abantu umuntu yabakuvuga nguru umusinzi ejo gacyurira abantu ugacyurira abantu usambanye kandi ubikora koko ejo gacyurira abantu bakuvuga kugira nabi ugacurira abantu ni defo barayifite indirimbo zifiteho icyo zimarira igihugu zifite icyo zimarira abanyarwanda muri rusange abo gifite message nzima irakura umuntu ahantu ikamugeza ahantu cyane rwose urugero nka Israel mbonye ni umuhanzi ngiye mfatira nk'ititegererezo uri ni indirimbo zigirute zibohora ba Bosco Nshuti Israel mbonye ngo yagiye gusinyira muri score ariko ntabwo ibyo nabimenye isi mbyitaye ntabwo byumvise ko yabaye buranga amasanda bashikora ntabwo ibyo mbirengaho ariko se nkwaho buriya kuri cyago ntapfa cyangwa barabuye ngo ntugacire mugenzi wa rubanza nibi tubigiye hanze ariko se nimaye byarabaye urumva byo nibi byarabaye nuko Imana ibigira ngo itwikurire ibimaze iminsi bitwikurire eze pasi ndumva nimero idacamo kuko mu byukuri na Helena bose ushobora kuba bari mu kigo icyo twavuga aka kanya uyu munsi bavuga butumwa abahanzi mwakomerekeje abantu benshi nimurekeraho ngaho mwabwirije indirimbo nyinshi mwitwikira agahu k'inama kandi mbere muri amasega aryana niba ucuruza ubufu sa nk'ubufu niba ucuruza amakara sa n'amakara niba ucuruza ibyanditswe byera sa nkabyo niba ucuruza umwuka wera imbaraga z'Imana sa n'imbaraga z'Imana ziri muri wowe ureke kuza ubeshya abantu niba uri umwanzi ukomeza unywa inzoga kuko mu by'ukuri bagitinga nabi aba bahanzi ba gospel cyane aba bantu bita ngo barakijwe bagitinga nabi batukishije Imana barayisuzuguza Imana irihangana mu bumana bwayo igeze isigaye ivuga ngo ndabarekuye niyo mpamvu uri kubona bamwe bari kubafunga abandi bari kubabona abandi bari kuvuga ati bari kujya gusambana bakabirukankanira mu mageto mu mashambure cyane kuko mwakijijwe mukizwe tuza abamama bavuze Imana nyuma barangije babivamo tuza abahanuzi bahanuye ndeka amabwiriza uko ibintu mutari muzi niyo wahanura ukavuga ubutumwa bwiza amabuye agasaduka ariko nta mwuka wera ufite nta kintu biba bimaze nta rukundo ufite nubwo wahanura inyange zigakama niyo waririmba ukikaraga nk'itenesi cyangwa nka bariri kwidunda mu kibuga nta bumuntu ufite muri wowe nta cyo ubumaze cyane rwose nta n'icyo uburi cyo mbo
nagarutse ndabona ama nimero yabo yanze bashobora kuba bari mu bintu byinshi cyane gusa ibintu urimo urabwira abantu nibyo ijana kurindi ijana rigeretse ku iyi ndirimbo urayizi yihe izakoze isoni zonjarja siyoberanya mwitorero kuririmba ziraririmba no gusenga zirasenga izakoze isoni zonjarja siyoberanya mwitorero kuririmba ziraririmba no gusenga zirasenga Farahuya bimenya yo Haleluya Yari gucisha make Oya reka muri nagaruko ari kwiririmba Sirasiye bimenya twituririmbe Yego Sirasiye bimenya yo Yari gucisha make akitonda yabonye nzira yabonye nzira Abanyiza mu mazi abonye nzira yakana gato agira ngo nizanzira zibihoje agira ngo nizanzira zisanzwe arashumura baramushumurana ndwa ngo yabonye nzira yaye nzira nyine tu nzira abantu se nibayumva bivuze ngo haruma imana dusenga ntago igimanyerwa uziko imana ikundi cyubahiro cyane yaravuze ngo icyubahiro cyanje ntabwo nzajya inkundi cyane impamvu yabivuze ni iyi imana iribona imana iriyemera kandi gakwiriye nuko ushatse kuvuga ko Silas yaragiye gufata icyubahiro cy'Imana agashaka kukigira kuko ijambo ngo mbere na mbere hariho jambo kandi ijambo yari Imana cyaremye byose totitalasinimi ko nizango wende na titararamwe na jambo bivuze ngo mwibuke ijambo riva ngo mbaye nkuretseho gato ariko ni nkugaruka nzakugaruka ngufite impuhe n'imbabazi nyinshi rero bivuze ngo Silas w'Imana ibayimuretseho gato ngo abanze ahanirwe ibyaha yakoze ese no hibyeze banze unyumva neza ariko hanyuma izamugarukaho imubwiye ngo mwana wanjye wanze kunyumvira na Nebukadinezari namwohereje mu ishyamba arisha imyaka irindwi Herode yakubiswe urushyi n'Imana ajoga inyo Nebukadinezari rw'Imana ni rubi cyane ni hatari rufite imbaraga Imana ikurwaza ikurwaye w'Imana itarase kano ngira ugasubire Imana ikurwaza ikurwaye ikurwaye niko bimeze kubujya gusenga uri pastori wihengekana ibuye wihengekana kagashinyika wihengekana umubyago byabiwani jini kubitama byangufu byangufu sha kubitama bya donga bakagira ngo bya surudwi bakagira ngo byose mu mara hiherereye uraburaye mukora mwiherereye urabusamba nyibwose imana irabureba yego nyamaze imana yahagurutse igafatanya ihereye kuri sira n'abayobozi bacu ngo baze basukura imihanda Uziko rero ngwizo kure. Urukiro hanze rugatwara wo mu nzu. None. Uza abantu muri bavanga ngo cyanoheri, cya Patrick, yego sha. Cyakanaka. Aha. Wibanye mutsa we bari banzengirije. Dufite imana itarya ruswa. Dufite abayobozi beza batarya ruswa. Kandi ntabwo amin. Kuba Silas bamufashe kuriya. Yego. Ntabwo ari uko bamwanze. Biravuga ngo na wa mwana w'ikirara yavuye mu rugo kwa se. Aratana aragenda. Akora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka ariko ngagarutse today aujourd'hui now uyu munsi agarutse wa mwana ako kantu wagakopeye kuri yongo today aujourd'hui now ako kantu wagakopeye kuri yongo uretse gato batse wumve ntabwo ari yongo nagakopeyeho mbwira n'abantu bapima agakiza k'abantu ntabwo agakiza ari ubwisungane bwa mutuelle de santé ahubwo agakiza ni individual Gukizwa ni individual. Yego. Nkuvuga ngo na kumuntu ku giti cye. Yego. Rero twakureba ngo Silas yacumuye nagenda bihanirwe ariko wowe uri kureba Silas akubera ikiraro cyo. Oya, ngiye ikibazo mfite wishaka korosa ibintu. Silas uravuze gucyo ushaka kumubabarira. Ntabwo umubabarira. Ugomba zo mubwira. Uvuze ngo wowe ku giti cye utagendeye kuri Silas. Ngo Silas agiye guhanirwa ibyo yakoze. Nibutse yuko mu bintu yakoresheje hatarimo agakingirizo ndababaye. Banyarwanda mwirinde sida banyarwanda mwirinde sida banyarwanda sida naho yagiye mu rugo n'imitezo yaho byagiye urugo bengo yarushumuriyeho urugo barushumuriraho nabwo akoze agakingirizo reka data we nyababyeyi irandi ariko ubanza agakingirizo kari katobotse ari ndumva nyababyeyi indi umusaza akajya kumwana nawe Sirasiko tubura ni harafite mburugo ewe ariko ngo arindi indwara yitwa mukandara babanze bapimuriye mwana bareka atamwanduje mukandara hari ndwara yateye yitwa mukandara none ngo iragenda itobaguraho umukandara urya abantu barebe uburyo umuntu abarebamo imbere mu bifu by'umuntu yewe Sirasi banze ararwaye mukandara twarabaye imana imufashe abatarandi bitwara n'ibitezi ne byamburugo n'ibitindiga na bya torokomo nasi ari kubona Sirasi ukuntu yajyaga aririmba ashinze igenyo kurindi ubona atarafite nka ntuza nka telekomunasi ariko ubundi bakunda abagore b'amazi buriya ntiyari ayifite
wagerageza nawe ushungure urebe ikintu yaririmbaga meze ashobora kuba yararwetere ku munasi nk'umurengere ntago murengera kuko yakoze amakosa mwajyanye kuri tere nyinshi ndabizi yakoze amakosa mwaririmbanye ahantu henshi yakoze amakosa yakoze amakosa mabi cyane yakoze amakosa duhamagare to bose bire bazagira icyo bivugaho bose babireba yego duhamagare mwene gihome azagira icyo bivugaho mwene gihome sarivuga cyose duhamagare duhamagare bari abapapa basenganye bari bose batorero ja baze bagira icyo bivuga bahita bavuga bati duhamagare basitera mana ishimwe duhamagare bamama muzi baze babivugeho niko hari groupe bafite yitwa ngo nabadasiganwa niba abadasigana abadasigana niba tara abadaheranwa niba abadasigana sirase yibagamo iyi groupe ibamo umuntu witwa Tase Titus Titus kandi Titus ni umugabo w'inyangamugabo uvugisha ukuri cyane uri kumva wanga amafuti cyane Titus tumuhamagare ni igiki wakorera umuntu witwa Ivyesu ni ku murongo tumuhamagare ese wamba tumuhamagare none hamukiganye hamagare Titus Titus yanga amafuti ni umugabo ukunda urwanda ni umugabo ukunda imana ni umugabo utaje uvuga ibintu bibi muri imihanda Titus koko Titus ni muri uradimini ndabizi muhita muri voving umuvanemo atukishije igrupu yitwa abadasigana abanza akuremo ntuza avanemo Silas cyane wewe ntuhamagire inama ko ranga uri umuntu w'umugabo wewe nave muri ya grupu duhamagare bari abahanzi bose barimo bari ngo nibakishikire ngo banje rike bari bose babiva muri umugabo barimo erega hari abandi imana ijya gutamaza yego rata ntumizi ntumizi sha harya ntuza ngo reba mukecuru yambaye akameni anyiwe we asigako iki iterambere sha bivuze ngo akuye n'indirimbo mu rusenge tuvugishije ukuri ibisimba nimba biturutse kwa Silas sinzi ibintu birimo bibura toka satani niko hano hara nje nshaka kumenya ukinga shwa neza nkamenya ko tasiye nemero ntayiriho disi uya hamagara nabandi hamagara biva muri umwuga mugenzi we reka duhamagara biva muri umwuga natowe sabire yose nta yiba mu group nese te wari mu Rwanda eh ikareka ari muri Uganda wabonye ko yagiye gushyikira yago uyu munyaragarutse umunyaragarutse se reka duhamagara biva muri uyu mwuga kaduhamagara biva muri ikibazo ntagari bukwitabe n'umubaza ku mafuti ya mwene wabo atitabase ari itaba ahubwo ikibazo we bose wagira ngo babimenye amatelefone yabo bayakuraho kubara kara badasiga abadasigana nyine wese urumva bamusiga none ubwo nimba mudasigana mujyane nawe muri gereza ikusha wagiye se ariko uyu mukobwa nawe reka nze nkwereke ikibazo hano hano bane hamagara mwene gihome reka nze rata bapfura mwene gihome koko atinze nkwereke kamba bwizukwe reka turebe reka tubirabe reka tubirabe bibi yavanguzi gukora neza nabikora bimubera icya koko ni kangahe urubyiruko rwacu cyangwa se rubyiruko ni kangahe leta yagiye twigisha ubuyobozi bwacu bwagiye butwishye ngo gufata umwana ku ngufu ni icyaha gukora imibonano niyo ari umugore wa umuhatiriza ni icyaha akusujya guhatiriza umugore gukora imibonano gute wa mugani koko mu byukuri gufosinga umuntu ni icyaha reka turebe mu gihe umuntu mutabyumvikanye kandi niwe wabyumvikana hari itegeko rirengera aba bana umwana unyise imyaka 20 kumuteta ngo mwumvikanye umufashe ku ngufu cyane rwose kere kuri ejo 20 aba afite ubwenge niwe ugomba kugira ute kumvikana nawe wumvikana n'umwana ubyaye cyane rwose n'imfura yawe cyane ukumvikana n'umwana none hagari ikintu nkundira leta kuna ari umubyeyi yitire kandi wa araba uko batafata abana babo ngo babafate ku ngufu bo bishimira gufata abana bafata abandi bakabangaza ngo bareke amashuri bareke kwiga bareke kugera kure cyane none se tuvugisha kuri tugaruka hano gatoya kandi nawe umbwiza ukuri ni gute abantu bambwira ngo uko utishimira ku kibi cyagira ku mwana wawe ni gute wumva ko cyagira ku abandi si nibyo gusa Silas tunamuveho tuze muri rusange mu bantu bacishijwe cyane ni gute nimba wumva kutahemukira mugenzi wawe kuki nako mugenzi wawe niba wumva ko bataguhemukira kuki wemukira abandi kuki wemukira abandi umwana wawe bamufashe ku ngufu wagira ikibazo ariko kuki wufata abandi ku ngufu koko mu byukuri si nibyo imana ibabajwe n'agahinda kari muri showbiz nyarwanda cyane rwose social media nari nzi ko ari agakiza nari nzi ko social media ari antu tuzajya twumvira ijambo ry'Imana ariko naje gusanga social media hari ikintu cyitwa imbaraga mbi z'umwuka mubi zo kurwanya abantu umva
ishobizi nyarwanda sinzi ikintu nayo ishobizi yo irimo ibindi bintu utamenya byo abantu nibagikizwa ntagakiza bagifite nta umuntu bakigira mushuti wafata ku mavuta nawe baramufunze ntabwo ari inshuti yange njye wari wabona nkorana ikiganiro cyane nicaranye nawe mavuta sinezi ko muziranye cyane ntabwo nziranye nawe sinjye menye n'abanyabyaha njye menyana n'abantu bazima njye ndi profete kandi koko ngo yanwe irumuntu sinjye menye n'abanyabyaha njye menyana n'abantu bazima ngwanwe gurumoke ngo basanze byaragaragaje byatangaje igipimo cyenda guturika ndayibaze nuko urumva rero ni ikibazo isi turimo iyi si ya none ikeneye amasengesho yabera nkuri nkuri kwimara kandi igisi kene abasengesho umuntu akaza ngo numuvuga butumwa ngo numuhanuzi tase allo ni gihona ubu ni mwene gihoma uhamagara ubu ni gihoma ako nagize ngo nditase yahubwo ngo arimo arabwiriza arimo arabwiriza uyu nguyu ntacyo ariko kubera ko nibabwiriza ariko babwiriza bazi ko Imana ibibikiye Imana irabibikiye reka twikomeze ikiganiro tubihorere barahuze cyane ariko abahanzi bari mu kazi cyane ubu koko iki nicyo gihe cyo kugira ngo abantu babanze bamenye ngo ibintu biravahe biragana he biravahe birajyahe koko Sirase ahubwo ngiye nteye umujinya oya Sirase nteye umujinya jewe shingiye ku ndirimbo yari afite ku butumwa bwiza yabwirizaga ngashingira ukuntu abantu bamuhaga gatuti ngashingira ukuntu bamufata nk'umukozi w'Imana guhera uyu munsi nge nga profete Noheli ndamutenze uramutenze ndamutenze yo baba we ndamutenze nibageze ku rwego rwo gufata umwana w'umunsi imyaka Sirase baramutenze 20 ubwo nenge umwana byaye ndagutenze ku rutonde rw'abahanzi mu Rwanda ndagutenze nenge guhamagara pastor Claude ngo numve icyo bivugaho ye muhamagara ubwo yari guhita mutenga numvishe telefone itari miracamo ariko ubwo uri profete ukaba ubi umutenze uzamutengura ryari ndamukugeza ubwo yatizamubarira agasaba abana b'Imana imbabazi agasaba igihugu imbabazi agasaba nyina w'umwana imbabazi agasaba arakora imbabazi agasaba abantu bamukundaga bose imbabazi akemera ibyaha bye Sirase uramutenze ndamutengura none aha ubu tuvugana izitariki ndamutenze ndamutenze Sirase wagurwa ugize gufata umwana ku ngufu Imana iranga agasuzuguro profeta aragutenze ibi iragufunze Sirase Sirase ukahekenye ingufu uri we wagiye mu murongo Imana iranga agasuzuguro kabantu bitiriwe izina ry'Imana bakomeje kuyimenyera ngaho murafata abakozi bo mu rugo mukaba kunyurwa n'abagore Imana yabahaye ngaho murafata abarumuna b'abagore banyu ibintu byarakase mutwe kaso byarakase ngo yihwa koko ariko nende umupasiteri Sirase namutenga n'ukuri ku Imana nanjye namutenga no muri groupe y'abadahari ngo namutenze ngo nayibamo buriya ubunyunyusi buri mukana ubunyunyusi buri mukana kuba byonyine ukekwaho ntabwo leta yacu igufata itabizi ko uri gukekwa iki kintu no kuba ari gukekwa nabyo ni icyaha gikomeye none mu gukekwa ni icyaha cyakazwe ibyaha kuki bamukeze agomba guhora yejejwe yitwa kuki bamukeze reka reka ya ho ya ho ya ho reka reka nese mukoga yamubeshyera bahuriye ntabwo yamubeshyera niyo yaba atari byaramutse abaye n'umwere nago nka mutenga impamvu ni iyi kujya muri leadership relationship n'umwana ubyaye uri munsi y'imyaka 18 oya njye amakuru n'undi none si umwana bahuriye ngwera nakangije hari umuhanzi witwa nyingiriza uramuzi ndamuzi sha wa wundi bavuga ngo yankwe inzoga ne bakamutera ese nawe yankwe inzoga koko eka abahanzi bakomeje gukoza imana isoni ariko nyingiriza nawe banze ngo sige yihibita nabo yo papa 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 ngo arabakwenjagura arakwenjagura muvuna mwete tuzamura kuri kwiyamamagaye imana igiye kuzira aba bashumba izyahawe buriya koko uri umubonye kandi nawe ugira inzika oya oya giye hejuru nindi ariko Sirase ntabwo ari mbanze nkubwira Sirase nyingiriza nagaye nyingiriza mwana umuntu naye amashati ahubwo mvi cyo nkubwira umuntu witwa Sirase Sirase ngo yagiye afata ka kana kariya kana ngakicunda hejuru buroza hano ngarazica buro santire hano amagufwa ngo arapinda avuga nabi ntabwo ndimo ndavuga nabi mama w'umwana w'umvukikiganira gakomereka nise vuga ibintu bisengeye birasengeye buro zo mu nyonga yita ngewe ngana ku musozo Sirase ibyaha ni biramutse biguhamye biguhamye uzaba ukojeje isoni Imana yaguhamagaye ikagukura mu cyaro kabiri ubere inshusho abandi bahanuzi bose b'ibinyoma
ubere ishusho abahanzi bose bibisambo humeka ubere ishusho abahantu abahanzi bose babura kujya kuririmba bakagenda bareba guza abagore babani n'abakobwa mu nsengero n'amakorali Imana igiye kubakonyagura bakoze soni abawe ndabazi benshi nashatse kuvuga hano reka reka ako wamenye umuciri oya oya vuga ikiba kibe homba ni homboki ariko ibimbabwiye ibintu bishaho byagacira ibimbabwiye njewe noheri sundeba namaze kwiyegurira nyagasani niyeguriye nyagasani niwe mubyeyi wagize gutya utereta ari yakuru usanga ubutumwa bwiwe wasanza nk'ucyane uramureka njewe ukundeba uri kundeba ubundi mu murongo mwiza w'abantu bagisiyoni nitandukanyije n'ibintu bidahesheje Imana icyubahiro uherutse kumbona ku mihanda ntabwo nkomeretse kubona niyo nje nkunza mfite nsinzanye mvuje kuva ku ijambo ry'Imana cyangwa ku miziki wowe nyingiriza nkigendera nyingiriza mwana nyingiriza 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 ivyo byihorere uretse gatoya nyingiriza ngwino hano nkubaze ngwino hano abahanzi ibintu bakora ngwino hano ngwino hano ibintu bagenzi bakomeje gukora ngwino hano wa mugabo mu wowe wa mugabo mu byina kimwe mwikaye zangegera ngenzi zawe inyi zangegera ngenzi zawe mwe yayifundwe none nawe je wundi kama nabiti gicupa cha temu zangegera ngenzi zawe mwe bayifunze ngo yafashe umwana ku ngufu cha muratuka nariko oya noneho umpa jewe ni pati kibazo mfite wowe nawe je wundi tukubona wiyegamanya umudimu n'icupa ngo ryitwa muhinzi urimo uranywa mitsingi wo kavuna umweto we ko bagwaye amafaranga menshi mu nsengero ubituye kunywa mitsingi amba rero reka mamara amatsiko nta nzoga nanyweye urumva narabasona inshuro nyinshi shyiramo amazi mu icupa rya mitsingi banza wumve yenda nawe ni kenyanga wasizemo ubuse noheri gare wagiye kunywa inzoga wabuze inyishu noneho nanjye n'amazi nanyweraga mu icupa nk'uko nawe uri kunywera aho ngaje wagiye kunywa inzoga wabuze iki amazi washyiraga mu icupa rya mitsingi kiri kivuga kuri Silas mwahure kuri Silas aramuburanira wenda basangiraga ibuye banza wumve Silas imbere ya byose Imana imubabarire hanyuma ikindi imworohereze kabiri nimba ari impamo koko bikaba byarabaye Silas akwiye kubihanirwa wowe icupa badasiganwe ntago ubamo inzoga wanyweye ndamutenze Silas oya oya uyu mutenga ariko nawe ubu ngubu abantu basitaye tujye tubacira ndamutenze tujye tubavuga mu rugo ubu wafata umwana muri umuntu amadamu bamufata ku ngufu afite imyaka 15 nta nubwo na birota none wa sufite abana yego ubu wakishimira wumvise ngo umwana wawe utujije imyaka y'ubukure cyangwa yo gusambana bamufashe ku ngufu avugishwe nako vuga wabyishimira wowe ubwo biranababaje bivuze ngo rero nge nanzoga nawe ariko nawe uri umwana nzoga uri umusinzi ijya wemera nanzoga banywe amba reka mbabwe rero icyo mwarimu mamaga hobi yarwane shobi ngashaka kujya kunyara icyo mwarimu mamaga sibyo nimba Silas yararyamanye n'umwana utujuje imyaka deja ni icya mbere leta imuhana ihanire wowe njyewe rero adeperi saba imbabazi gutengure nguki saba imbabazi adeperi nimba baranenze kunywa inzoga nzanywa nyinshi wowe sinabivuze uriya nywa inzoga ni umwana nzoga cyarasaze ni inshuti ya Silas kuri tera abantu bajya ku babarebe babarajyana narabwiye ngo mujye mwihore gatama mujye mukore mugashoboye ngo mutafate inkoni iki kivuga ko mbona abantu mwese mwabaye barakare niko biragenda bite noye ibi ntabwo byoroshye gusa nibyo kuvuga gakiza ni ubwo sinzi wenda sinzi ko byo yose siba bisaba mbere ubundi bakana umuntu akaba yanasa gusa Silas birabya n'ibimuhama sibyo nuko kuba byonyine kumva ngo bagucitse ibyo bintu nta makosa nta makosa nta makosa bagabo badamu namwe mukoresha abakozi ni kabiri kagahe leta ibabuza leta yacu ibabwira ngo ruswa ishingiye ku gitsina gushuka umwana ndetse gufata ku ngufu gukora imibonano muhatiriza barababwiye ngo ibyo bintu ntabwo byemewe mu gihugu cy'u Rwanda dushimire ubuyobozi bwiza profete ndi umwe mu bashyira u Rwanda ndi umwe mu bashyira u Rwanda nkomeye u Rwanda rwacu amashyi nkomeye abayobozi bari hasi n'abari hejuru amashyi
n'abasirikare bose profete ndashaka abantu na profete ubahe nimero tugire dusoze urabona cobi cobi ya nimero yange ni 0780 52 90 80 0780 52 90 80 iyange profete noheli aha iyange ni 0780 68 5578 84 samu gakirakira mikoro zawe imana ibamugire bose mwakoze kudutumira mukore subscribe ku karabo k'Imana TV no kuri iriya channel noheli yitwa no kuri profete noheli profete noheli bagakora indirimbo babagene byukusizo fitanye na Majid Buraka indi bafitanye na Majid Buraka yakozwe n'umuproducer wiwe wewe ko indi na Majid Buraka kandi wizishaga abantu reka genda hagutse mu kicyo niwe wayikoze muri sample reka studio niwe nakwenda no ndimo bazayibona vuba hanga ndabakunda cyane.